Ngifite umukiza ujya umvugira ku mana, n'inshuti idahana si nk'izo mu isi. Iteka arandinda akankingira n'ibyago, icyamuha akaba umukiza wawe. Njye ninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo umwakire nawe. Yego rero mbasuhuza cyane mwese bakurikiye Impanuro TV, mbashimire by'umwihariko mbifuriza amahoro turuka ku Mana, cyane cyane mwebwe mudukurikira mugafata n'umwanya wanyu kugira ngo byose bigende neza muri buno buryo. Hano hantu ndi ni mu gace keza cyane kandi hitwa Itumba, ni mu karere ka Huye, ni umurenge muri iyi minsi navuga ngo nawe ari mu mirenge yashyizwe mu kato bitewe n'uko hari ubwandu bwa coronavirus bwagendaga buzamuka, bituma bahafunga kugira ngo banze bacubye gahunda no kuguma mu rugo. Rero niyo mpamvu uyu munsi hano tuhaje, gusa ntabwo tuje mu buryo nk'ubwo ngubwo, tuje mu gikorwa cy'urukundo nk'uko byagenze na mbere. Mu minsi yashize mwabonye ikiganiro cy'umubyeyi ubabaye cyane. Ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi, byavuye se kuki. Aho mvuka ntabwo mpazi, nzi aho narerewe mu karere ka Musanze, ko nabaga mu kigo cy'imfubyi. Ni umumama waje kunkuramo arandera. Twajyaga mu ntuza ku ishuri tuvuye guhinga mu gitondo. Twarabyukaga saa 11 tukajya guhinga, saa 12 zagera tukaza tugakaraba tukajya ku ishuri, twataha nabwo tukaza tugahinga kugira nyine ngo tubone uko tubaho. Ngo abana banjye ngo ubungubu bafite kwa ba nyirarume, ngo baramutse bagize ikibazo ngo bagenda bakajya gufata n'umunane wa mama wabo, ngo ariko si wo ngo utagira na ba nyirarume, ngo utagira n'umuryango. Amubwira n'umwana wanjye nubwo atagira umuryango ariko Imana iramuzi. Ukurikije uko twasigaye tungana tukaba twarakuze, uyu mwana wanjye wimugiraho ikibazo, nutamumenya Imana izamumenya. Musa mugaburira oya samasagera gutya turamugaburira, ubu n'inzara iri kumwe kuri kumwe nso bari konkama ikibazo. Nta kintu ari konkamo, ko nta kintu se nariye. Babaye bayeho mu buzima bubabaje cyane, byanatumye abantu bamwe bifuza kugira ikintu bakora. Ari nayo mpamvu uyu munsi tugarutse muri kano gace kugira ngo tubashe gukora umurimo nk'uyu nguyu mwiza cyane. Tunashimira wowe wagize uruhare muri bino bikorwa, cyane cyane ukitanga kugira ngo umurimo nk'uyu nguyu ubashe gukorwa. Ukura umuntu ahantu hababaje nka hariya, yabaga mu kiraro cy'ingurube, akaba agiye kuba ahantu hameze neza, ndetse akaba agiye kubona n'ibyo kurya. Ni uburyo rero tugiye kubikoramo. Rero mbabwirwa ikaze cyane ku Impanuro TV. Diane Pasa Kwizera, uyu munsi byose biraza kugera neza kuko turi kumwe. Komeza kubifuriza amahoro n'umugisha bituruka ku Mana. Mwese aho muri mukomeze kugubwa neza, byose biraza kugera neza kuko turi kumwe Yesu. Numara kumwemera nk'umukiza wawe, uhamye mu bandi ibyo yagukoreye, usabe n'Imana ibahishurire Yesu, bahabwe ubwo buntu wahawe. Yego rero ndabashimiye cyane. Rero nanone kandi ndabwire ngo mwese mudukurikiye kandi mugenda mukuruka umutima n'ibikorwa bitandukanye nk'ibi ngibi. Hari igihe ubuzima bwanga neza bikaba ibibazo birebire, umuntu akabura iyo ava n'iyo ajya. Rero niyo mpamvu nk'uyu munsi wa none nshimiye Marraine Beatrice cyane wafashe umwanya nk'uyu kugira ngo umuntu nk'uyu nguyu aseke. Imana igumugisha cyane. Reka banze wibwira abantu amazina yawe, bamwe batakwibukaga babashe kumenya umuntu tujya kuganira uyu munsi. Muraho, nakoze nitwa Nyiranziza Veneranda, nkaba mbarizwa hano mu karere ka Huye, umurenge wa Tumba, akagari ni Akajyarwa.
yego iteka arandinda ndi umumama w'umwana umugabo we ntabwo tukiri kumwe twaratandukanye kuva najyagenda nagaruka ntabwo aragaruka kubera igisataga baramukubitaga ntabwo namukubitaga pe nta n'amahane ngira ni uku nguku nitereye niko nteye yego hari abantu badukurikiye bagiye kubona ku nshuro ya mbere yenda babonye ikiganiro cy'ubushize cyangwa se bagiye kubona kino kiganiro ku nshuro ya mbere bagiye kubona Veneranda wavukiye hehe ufite imyaka ingahe mbere y'ibyo byose Veneranda uri muntu ki n'umuntu udukurikiye nawe aze kumva nyirizina by'amateka yawe murakoze nakuriye mu karere ka Musanze niho nanarerewe mvuye mu kigo cy'imfubyi nabanagamo na murumuna wanjye tuza kuva mu kigo cy'imfubyi ni ngombwa ko tujya kurerwa imiryango gusa umuryango twarezwemo ntabwo byari byoroshye wari umuryango uhoramo induru cyane ariko hari n'igihe induru ziterwa n'ikibazo cy'ubukene no mu muryango wenda bakabona nta bushobozi bafite nta n'ubushobozi bwo kurera n'abandi buhari gusa ntabwo bifuzaga ko tuharerwa njye na murumuna wanjye byahoraga rero ari induru bisakuza cyane bisakuza ku buryo amahirwe yo kurya rwose kubona ibiryo yari makeya cyane kuko umumama watureraga yari umutayeri biba ngombwa ko ajya kudodera ahantu bita mu isoko rya Byangabo noneho abasigaye mu rugo ntabwo bajyaga batugaburira kurya ntabwo byari byoroshye kagenda abona dusubira inyuma akayoberwa ukuntu dusubira inyuma nyuma yaho rero nibwo yaje kubimenya arabivumbura aravuga ati ntabwo nzasubira kudoderayo ngomba kuguma mu rugo noneho nkabitaho ariko ntabwo byari byoroshye kuko yari umukobwa arerwa iwabo yarerwaga iwabo noneho basaza be wasangaga ntabwo arayabona nibwo bwa mbere ayanyoye nibwo bwa mbere nibwo bwa mbere umuhe yifashe ntabwo aranywa amata se oya ntabwo aranywa amata kuva yavuka naranywa amata oya yesu we niyo mpamvu yirutse bebe ngo nywera amata rero nywera amata tendagure franke tendagure shaka ntabyo amenyereye akira yimereye bambaye umwana n'ibyange mbyirire wowe uyisomeraho nta kibazo ndabizi n'ubundi nari kugwe nabi kuva mu bwana bwe ntabwo aranywa amata ntabwo aranywa amata n'umunsi n'umwe ko nta bushobozi bwo kuyagura nari mufitiye byari ibintu bikaze cyane kuko hari no kumwonsa nabyo byari byarananiye inzara yenda kunyica nibwo waje rero yenda aho ngaho ni gatoya cyane dusa nkaho tugaruka it's a flashback ugaruka ku bice by'ubuzima bwe ngira ngo wabashije no kwiga utsinda ariko biza kurangira utabashije gukomeza amashuri kubera ibyo bibazo byo mu miryango ariko kwigaho narakomeje ariko banza kwiga muri 9 bigeze nyuma ubushobozi burabura ndivamo ishuri ndaza nicara mu rugo hanyuma nkurikije ukuntu nabonaga imibereho yo muri uwo muryango igoranye mbona ko niniga nta rindi herezo ryanjye ubwo nibwo naje nyine gukomeza ndihambira icyo gihe narakoze cyane najyaga kubahingira nkahirira n'inka iyo mirimo yose nkayifatanya pe ku buryo no kubona amavuta ntabwo nisigaga ntabwo nzi ngo kwisiga amavuta bimeze uki biga muri secondaire ariko ubwo nari narariretse ishuri hanyuma rero icyo gihe naje gukora babona ko ndabashimishije cyane tangije ndavuga ntireka mbasaba ahantu nko guhinga ibirayi ndebe ubwo nacishagamo nkajya mu kiraka cyo gutaha saa sita bamemba 800 nkayabika ku mufuka tangije rero ndababwira nti rwose mumbabarire mu ahantu ndebe ko nahinga ibirayi dore ishuri ndariretse nshaka ukuntu nazamuka by'amahirwe nagize imana ntabwo bahanyimye barahama tangije mpinga ibirayi ubwo bya birayi byareze mpita nsubira ku ishuri numva ko ngomba gusubira ku ishuri ndagenda y'amafaranga nyaguramo ibikoresho by'ishuri nsubira ku ishuri ubuzima bwo ku ishuri rero ntabwo bwari bworoshye kuko gusubira ku ishuri byo byabaye ingaruka cyane ntabwo naryaga pe inshuro nyinshi dore ikintu cyamfashaga ku ishuri cyatumye niga nkabona wenda ndanarangije nubwo nize nabi ikigo nigagaho abarimu benshi bari bazi ubuzima bwanjye
noneho hagira nk'umwarimu utaje kurya bagahita bampamagara bakambwira ati genda ujye gufata ibiryo muri sare ubirye by'umwarimu utaje, nkagenda nkabifata nkabirya, ubwo ngacunganwa n'ibiryo byo ku ishuri, nashaka nagera mu rugo nkaburara ntacyo byari bimbwiye kuko nakundaga ishuri cyane cyane, narikundaga cyane, mbanza ariyo mpamvu ntabonye n'amahirwe. Ubwo rero ishuri narahatanye ndiga, ariko kubera stress n'ibiki ugasanga nyine ndi kugenda nsubira inyuma. Inkweto kugira ngo twihutishe ubundi wenda nk'umuntu udukurikiye aka kanya urumva n'ubuzima agiye ukuriramo, ubundi umuryango waje kuvamo gute? Yenda tuse nkaho twirukira cyatumye yenda byatumye ufata umwanzuro wo gushaka umugabo mu bihe bigoye cyane, ukavuga reka nshaka umugabo, yenda byanabaye n'intandaro yo kuba umeze gutyo uyu munsi wa none tukubona muri buno buzima. Ukuntu naje rero gushaka nyine umugabo kugira ngo uve muri uwo muryango, kugira ngo mve muri uwo muryango nuko nabonaga ibintu bimaze gukara cyane. Ikintu cya mbere cyatumye mvamo, baravuze bati igihe cyo kuzungura batangiye kwandika iby'ubutaka, abana b'uwo mukecuru baravuze ngo aba bana bashobora kuzatuzungura. Icyo gihe nigaga mu wa gatatu, hanyuma rero umuhungu w'uwo mukecuru yari umuhererezi, arangije aravuga ati ndabona uriya mwana azi ubwenge bashobora kuzagurisha iriya nka aramutse atsinze. Araza abwira mama ati iriya nka ndashaka kuyigurisha njyewe kuko iriya nka yanze kwima, noneho nkayigurisha, namara kuyigurisha mukaguramo indi nka. Ubwo rero umugabo yararangije inka arayigurisha, amaze kwishyira ku isoko amafaranga yashyira ku mufuka. Ikintu yabwiye nyina, aramubwiye ati numara kwirukana aba bana uyu nguyu n'uyu, amafaranga y'inka yawe nzayaguha. Ubwo bijya mu manza baraburana, ariko ubwo abandi bana twabanaga bo muri uwo muryango bose bahise bafata umutima mubi kuko yahise ababwira ko tutarabaho ngaho. Ntabwo bari babizi, ntabwo bari babisobanukiwe, nubwo byagendaga gutyo batwirukana bikajya mu manza, ariko byabaga nk'ibintu biheze mu miryango. Ubwo rero uwo munsi nibwo byakaze cyane, abana twabanaga bari abuzukuru bo muri urwo rugo, batangira noneho kujya baba basigaye mu rugo ari bonyine, bateka ntibaduhe ibiryo njye na murumuna wanjye. Ubwo rero maze kurangiza kwiga mbonye ubwo buzima bugoranye, mfata umwanzuro ndavuga nti reka ngende njye gushaka akazi, nimara gushaka akazi noneho wenda nazabasha kwikura muri ubwo buzima na murumuna wanjye agatera imbere. Ubwo nibwo nafashe umwanzuro nzi n'ahangaha i Kigali nza gushaka akazi. Maze gushaka akazi ndakabona nkabona i Muhanga, ariko naho mu buzima butoroshye. Akazi ko mu rugo? Akazi ko mu rugo nagashatse ndangije kwiga, gusa nari nagize amanota make cyane kubera kwiga nabi, nabona inkweto zirashaje bikansaba kujya gushaka ikiraka nkongera nkazasubira ku ishuri, ariko nabonye inkweto n'amavuta byagendaga uko nguko. Ibiryo byo inshuro nyinshi nacunganwaga no ku ishuri. Ku ishuri abana bakampamagara bakambwira bati ngwino ufate ibiryo urye, nagira n'amahirwe barimo bakambwira bati hari umwarimu utaje, ngwino ufate ibiryo nabyo urye. Ubwo munsi nabaga nariye ku ishuri numvaga ko ubuzima bukomeje kuko nakundaga kwiga cyane pe, nakundaga kwiga. Nuko rero naraje nkora akazi ko mu rugo. Maze gukora akazi ko mu rugo nagakoze amezi 5. Akazi ko mu rugo nako ntabwo kangendekeye neza, niho naje kumenyanira n'uyu mugabo, ariko kubera ko aho ngaho twabaga hahoraga ari mu muriro, ngatekereza gusubira mu rugo, natekereza ubuzima bwaho. Hahoraga ari ibintu nyine by'urushamirane by'imanza utamenya ukuntu bimeze, ariko ibyo byose byabaga ari uko mpari. Gusa ubwo nahise ntekereza mfata umwanzuro wo gusubira mu rugo aho ngaho mu Ruhengeri. Kugeza n'ubu ntabwo uramenya ngo wenda usibye muri umuna wawe abandi bavandimwe bawe nabahe? Abandi bavandimwe banjye hariho umusaza wanjye. Uwo musaza wanjye nawe ntabwo twigeze tureranwa, yakuriye ukwe. Njye na murumuna wanjye nitwe twagize amahirwe yo kurerwa mu kigo cy'imfubyi. Kugeza na n'izi saha nta rukundo tujya tugirana, buri wese arirwariza mu buzima. Nk'ubu ngubu hano i Butare mpamaze imyaka 3, ariko nta muntu uransura, n'uwo musaza wanjye ntaransura, nta na nimero ye ngira, nta nubwo nzi ngo abahangaha muri ubu buryo. Uzi ko ariho gusa? Nzi ko ariho gusa. Gusa murumuna wanjye we niwe twabashije gukurira hamwe, niwe njya amenya amakuru ye. Uyu munsi rero ngira ngo intandaro y'ubuzima bugoye byose byahereye
byahereye mbere nyine byahereye mu bwana. uwo mugabo akubeshya ati ndagukunda twibane? Yarabimbwiye nyine ambwira ko rwose ankunda kandi nanjye nkabibona ko ankunda pe. Ubwo noneho mbura umwanzuro nyine mfata ndavuga ni reka mpitemo, kuko i Kigali hari ahantu ntazi, ni Muhanga, nubwo nakoraga akazi ko mu rugo nasohokaga ngiye guhaha n'ahandi hantu nari nzi nkagaruka mu rugo. Ubwo rero nkimara kubona akazi ko mu rugo kananiye, kuko akazi nari ngakoze bwa mbere ntabwo nari nsobanukiwe iby'akazi ko mu rugo. Nuko mbonye kananiye rero niko gufata gahunda yo kuvuga ngo reka nshake umugabo. Ni ibintu bitari byoroshye cyane. Ushize twahuye uri mu buzima bwawe nyuma y'uko umugabo agiye, hariya ngo ajya akubwira ko nguri imfubyi, nta ikintu cyatumye nyirizina yenda agenda, kinatumye amariye iki gihe cyose yasize umwana ari uruhinja, none dore umwana ubu ngubu agize imyaka ingahe? Asuzuza 2 ejo bundi kuri 27 z'ukwa munani. Nubwo azuza imyaka 2. N'ubu imyaka 2 iruzuye ntabwo arahindukira. Ubundi ikintu nyamukuru cyatumye mutandukana, wari mwashakanye mukundana, azi n'amateka yawe nkuko bitubwiye, yarambwiye n'amateka yanjye, byagenze gute? Dushakana umugabo wanjye rwose yarankundaga pe, ku buryo wanabibonaga ukabona ko ankunda nubwo yari yaratandukanye n'undi mugore, ariko umuntu hari uburyo umureba ukabona rwose ko agukunda nubwo byaba bimeze gute. Sinzi ukuntu rero byaje, ariko ikintu cya mbere cyabizanye ni ibintu by'agashungo ikigare yagenderagamo. Ikigare yagenderagamo rero cyari ikigare cy'abantu banywa inzoga. Atangira nawe kujya agenda akanywa inzoga, kandi ubwo twari dufite abana 3 kandi bose tugomba kubategurira ejo habo hazaza, kugira ngo wenda bari bo bazatugirira umumaro nubwo twebwe ibyacu bisa naho byari byarahagaze. Ubundi niyo ntego nashatse umugabo mfite. Navuga nti kuva ubuzima bunaniye guhera mu bwana, kanshaka umugabo ndebe ko wenda aho ubuzima bwazemera, noneho basa abana tuzabyara nabo bakazaba bumugisha. Ubwo rero umugabo yatangiye kugenda ajya mu kigare, twacuruzaga ibijumba akajya kubizana mu misozi tukabicuruza ku gasoko ka hano ruguru, kandi nkabona tubona amafaranga. Twateraga imbere kuko umwana ntabwo yari yabura ibyo kurya, cyangwa ngo tumuburire inkweto, cyangwa ngo tubure ayo twishyura inzu nubwo twakodeshaga. Ubwo rero atangira rero kujya agendera muri icyo kigare, akava mu rugo agafata igare ngo agiye kurangura, akirirwa uyu munsi wose. Nanjye ngafata intebe, ngafata n'umutaka twakoreshaga hariya mu isoko n'itara. Icyo gihe ntabwo isoko bari bakaryubatse. Nkagenda ngategereza umugabo, nkabona abandi bose barangije gucuruza ntawe. Najya kumuhamagara ntiye telefone, bagahita ambwira ngo ntabwo yagiye kurangura, ngo ahubwo baraje. Yajya kuza nkabona yaje yasinze. Rero niho haturutse ubushamirane cyane, hatangira n'ibintu byo kutizerana. Ubwo niwe wagiraga telefone, njye nta telefone nagiraga. Ubwo rero atangira gushaka abandi bakobwa bo ku ruhande, kabatereta rwose nanjye numva. Nta nubwo byanamuteraga n'ikimwaro cyo kuvuga ati umugore wanjye biki n'ibiki, oya. Ariko hakaba hari ahantu nigeze kujya gusengera, umukozi w'Imana arambwira ati mbonye ahantu muba, ati inzu muba mizengurukijwe n'abadayimoni, ati bashaka kugusenyera urugo kugira ngo uzahore wangara. Ubwo rero naraje nyine ndasenga ariko mu mbaraga nkibikiye Frank. Yamushyire mu gakombe, aze kumushyira mu gakombe, ubona uko wowe somaho. Frank Agahinda ka mbere nagize cyane nuko nafashe umwanzuro wo gushaka umugabo, numva ko ubuzima bugiye guhinduka ahubwo bukarushaho kuba bubi, kuko bwabaye bubi cyane. Yarazaga akaza nta mpamvu tutanatonganye, agasanga abana nabakarabije, agasanga abana bariye mu bushobozi bwacu, ariko nkabona aje nkubita, nta kintu twavuganye, ntaki. Rwose binarabayobera cyane kuko twabaga hariya kuriya mugabo hepfo, niho twari tugituye. Bo baramuzi tubana atarahinduka, banamuzi yarahindutse cyane. Bakamwicaza bakamuganiriza, bakamubwira bati umugore wawe ko nta kintu na kimwe batakoze,
ko atari wa mugore wenda uvuga ngo abana abafata nabi, ko abana bataraza ngo bakubwire ngo babuze ibiryo yatetse, ko abana bataraza ngo bakubwire ngo bambaye ibirenge afite amafaranga yo kubagurira inkweto, uyu mugore murapfa iki? Ubwo nta kindi kintu yahitaga basubiza, yahitaga babwira nabi cyangwa akabihorera akigendera. Dukomeza muri ubwo buzima bubi, ubuzima noneho buragenda bufata indi ntera cyane, hahandi noneho yaza atashye, ubwo ibyo gucuruza byari byarahagaze tutagicuruza. Kubera ayo makimbirane yose gucuruza byarahagaze. Ubwo amafaranga yagiye aza akambwira ati mpa amafaranga ngende, nkayamuha, amafaranga ngende nkayamuha. Abandi bagore bakajya bambwira bati umugabo wawe rero shaka ukuntu wajya ufata amafaranga ukayacisha ku ruhande kugira ngo noneho ujye ubona nawe amafaranga. Kubera ibintu ntari naramenyereye byo guhemuka cyangwa iki, nkumva ko umugabo wanjye ndamutse mbitse amafaranga atazi bwaba ari ubuhemu, na bya bindi nyine byo kutizerana ntabwo naba mbikurikiza. Ubwo ntabwo twaba twizerana. Ubwo amafaranga akaza akambwira ati mpa amafaranga ngende, amafaranga arinda gushira, hasigaye 4,000. Arambwira ati dore amafaranga asigaye kandi aya sinayajyana kurangura ibijumba, najyanaga 10,000 na aya mafaranga yafatiweho, ujya kuyashakisha imari. Ndagenda amafaranga ndayafata nkajya njya mu misozi iriya nkirirwa mpiga imyumbati mpetse uyu mwana. Kandi ubwo kuyishaka, kujya gushaka imyumbati wayibona mu murima, wayibona ikuye, nusanga ikuye urayijyana, nusanga idakuye niwe urayikurira. Kandi urabona iki gihe nibwo imyumbati bitangiye kuboneka kandi izuba riba ryaravuye hakomeye. Ubwo hari n'igihe nagendaga nkabura imari nkaza nayo yandi nkayahahamo. Igihe cyarageze rero ashaka kandi kazi k'ikiyede, bamuha n'izamu, noneho ntiyongera no kujya agaragara mu rugo. Nkamara igihe ntaramubona, najya kubona nkabona araje. Nuko kugeza ubwo yafashe umwanzuro aravuga ati ngiye rwose mfashe ibyanjye byose ndagiye. Afata ibyo aragenda, ariko nari nsigaye mpima nk'ibiro nka 30 byonyine, kuko nari narananutse cyane kubera kwiheba, kubera kubona n'ubuzima bwanjye buhagaze. Uyu mwana nawe ibiro byari byarasubiye inyuma. Namujyanaga ku munzani, uko mujyanye ku munzani umwana akamanuka, uko mujyanye ku munzani umwana akamanuka. Bigeze ubwo noneho bamupima, bamushira ku ntuza kuri ka kandi gapima ko umwana yaba ari mu mirire mibi. Barambwira ngo umwana wawe ari mu muhondo, kandi nta kintu na kimwe nari mfite nshobora gukora kugira ngo umwana wanjye abeho n'abo bandi babeho. Ubwo rero nabonye afashe umwanzuro wo kuvuga ati ndagiye. Ndavuga nti basi niba wenda yanga kugira ngo tubeho neza, kubera ko wenda ari uyu mwana wanjye, nanjye wenda najya ukwe bariya abana bazabaho neza kurusha uko wenda uyu wanjye yabaho. Yari amaze igihe kirekire abiririmba avuga ati nzaguta ngende mfata abana banjye ngende. Ubwo rero umunsi umwe yaje kubishira mu bikorwa, nari nagiye gushaka ikiraka ahantu, nza nimugoroba nje nsanga yagiye. Icyo gihe twari tumaze iminsi tudateka tudashiraho inkono, ndabyibuka. Ndangije ndabyuka ndavuga nti harya ko mbona abandi bajya ku bipangu by'abantu bagakomanga bakabaha n'ikiraka cyo gufura, ngewe uwagenda. Navuye hano njya ahantu bita kwitaba, ntanahazi, ari ubwa mbere ngiye kwitaba, numva ngo ni kwitaba. Ariko bari barambwiye bati kwitaba nyine ni ahantu haba intuza ikiriziya, haba ikiriziya. Ubwo nafashe uyu muhanda wa hano hepfo witwa wo mu Rwasave, ndawuzamuka, ndangije nyine ndagenda ngera ahantu nyine hari amazu menshi, ndavuga nta niho kwitaba. Sinari mazi pe, igipangu cyose nkomanga mvuga ni akazi ko gufura. Bati ntako. Mbona saa 4 zirageze, uyu mwana nari namujyanye, ndataha mbuze akazi ko gufura. Haza hari ishyamba rya kaminuza narigezemo. Ubwo aya magufa ya hano kubera ko yakiraho umwana numvaga ndya. Igifu nacyo ni nkaho inda yari yarafatanye ubundi n'igifu, kuko guheka umwana nahekaga umwana najisha gutya wa mujisho wa hano, nkumva neza bise bigera ku gifu, igifu kikandya. Aya maguru ye yakora hano kuri aya magufa ya hano, nabwo nkumva sinshoboye kumuheka. Ubwo narihanganye nzamuhetse n'iyo nzara yose. Ngeze hariya muri iryo shyamba numva kumuheka birananira burundu pe. Ndangije mukurayo mwicaza nk'hariya, maze kumwicaza ubwo
nkabona umuntu aturutse iriya ari umusore yambaye neza nkavuga nuriya ngiye kumusaba 100 nama 100 ndahita ndigura basi rindazi kugira ngo numve ko igifu cyarekera aho ngaho kundya mbona ukuntu mpekeraho umwana yangera iruhande kubera umuco wo kutamenyera gusaba nkabura ikintu mvuga agahita karenga mubona nabuze ikintu mvuga nkongera nkabona undi hari ku cyumweru sinzibagirwa uwo munsi nkongera nkabona undi araje nkavuga nturiya we rwose ndamusaba 100 kugira ngo ndebe ko nabona ikintu ukuntu mpeka uyu mwana yangeraho kubera wa muco nyine wo kudasaba ntamenyereye nawe akamitaho akagenda mubona ubwo rero nabonye binaniye umwana amushira mu ntoki ndangije ndaza hano ngera mu rugo maze kugera mu rugo kuko ntabwo nari namubwiye ahantu nagiye nafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka njye gushaka akazi ntamubwiye ahita ambwira ati ntabwo winjira muri iyi nzu ntabwo nzi ahantu wari wagenda ambwira nti nari nagiye gushaka akazi kugira ngo ndebe uko twabaho ubwo yahise yinjira mu nzu nyine arafunga ntabwo yari ashaka umuntu umugira inama niwe wifatiraga imyanzuro yewe n'umuyobozi w'umudugudu yegeze kuza kutwunga araza nyine musobanurira ibyacu ukuntu bimeze arangije ubwo aramubwira umudugudu nawe aramuhana nyine arangije aramubwira ati rero niba uyu mugore wumva umushaka umujyane iwawe habayo amazu menshi umucumbikire ajya iwawe ariko njye sinkimushaka nta n'ubwo mushaka ubwo rero hari amagambo yajyaga ambwira niba ari amaninurano yo kumbwira ngo nta muryango tugira ko abo bana yigeze no kubafata aravuga ngo reka abajyane gusura ba nyirarume aho nyina mama wabo yavukaga abana bandi bo mwarabanaga nabo abo bana bandi nareraga ndangije nabumvira ni uru rugo ndumazemo imyaka 2 n'igice irenga sindabona nyirarume aje kureba abo bana ngo bameze gutya sindabona n'uwo mama wabo wabataye aza kuvuga ati reka nsubize amaso inyuma ndebe nuko abana banjye bangana none se ubwo abana nuba babungiriza babajyaniye si ukugusuzugura ntabwo nari nzi ko yabikoze kugira ngo njye ampime ubwo abana yarabafashe arabajyana agiye kubajyana ijambo yambwiye yarambwiye ngo uragira ngo nuwo wawe se ngo utagira habarizwa abana ngomba kubashira ba nyirarume bakabamenya ngo bakazabona naho baka 8 ya nyina ndamubwira nti ubwo abana bazajya kwaka 8 kwa nyina kandi mama wabo hari urumva bishoboka ahubwo abana mama wabo niwe wahabwa 8 wakibuka ko hari abana afite ubwo twabanaga mu bintu by'impaka gutyo akagenda akanywa yamara kunywa naza nkamubwira ngo ubuzima urabona tuzabubamo gute koko urabona tuzatera imbere gute ahita ambwira ati nta sambu yo kwa so nagurishije nta n'isambu nta n'umunani wa mama wawe nagurishije amafaranga nkwera n'ayanjye nkorera kandi pe urebye uburyo twashakagamo ayo mafaranga kugira ngo aboneke nawe urabona iyi minsi nyine iragoranye ntabwo wavuga ngo kubaho no kwicara no gushakisha nyine kugira ngo umuntu arebe ko umuntu yabaho ariko ibyo byose ntabwo byigeze bimunyura habe na gato kugeza rero twaraganiriye kenshi reba nk'uyu muntu bavuze ati uyu munsi ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ngire wishime ati umwana kuva yavuka ataranywa amata imyaka 2 yuzuye wowe wayaherukaga ryari yaherukaga ryari yaherukaga nko muri 2015 niga kubera ko ku ishuri nyine aho nabaga hari inka ikama noneho nakundaga kurwara igifu gituruka kuri stress amata yo mu kigo bari barayanyemereye ko ngomba kujya ngenda ngafata agakombe k'amata kubera igifu nakundaga kurwara igifu n'umutwe cyane n'ubu ngubu ndawurwara cyane wa stress yo natekereje cyane mpita ndwara umutwe n'igifu ubwo rero bari baranyemereye kujya ngenda bakampa agakombe k'amata yego njye nasomeho rero mvuga kwiteka agira neza kumugwa rero arimo arasinzira aragwa ngo nguterure mureke ajya mureke yisanzure arimo arasinzira simara nawe wari uyakeneye mwe murakoze cyane pe
wongera usomeho wumve uko Uwiteka agira neza ubundi tuganira kuko agahari shize cyakoze wari utuguye mu maboko neza neza. Frank wasomyeho sha Okay. kumva ibyiza byinga Ntabwo yayanywa atarigeze ayabona. azagenda abimenyera gahoro gahoro. None se uyu munsi wa none ushize twaraganiriye ariko wari umeze nabi cyane aho kuba ntaho ntabyo kuryama wari ufite, ariko uyu munsi ibintu bikubayeho babyakiriye gute wowe? Ubona ijambo riri ku mutima wawe mbere kubona ibintu mwafata ibyo kujya kumacira ibyo kuryama wongeye kujya kuri mata ugiye kwiyose meze bite? Ibintu byo byakiriye gute mu ruhande rwawe? Ni ukuri ndashima Imana pe, kuko njye nkimara gutandukana n'umugabo cyane ko inaha i Butare nta hantu na hake nari nzi, nta n'abantu nari nzi, numvaga ko ubuzima bundangiriyeho ku buryo no kuvuga ngo kujya mu bantu ntabwo najyaga mu bantu, najyaga kugera aho abantu benshi bari ngahita mbakwepa ngaca ukwanjye kubera ihungabana ryo mu mutima, numvaga ntashobora kwegera aho abantu bari. Hanyuma rero mbanje kubashimira mwebwe ubwanyu, nshimira n'umuntu wantekereje akavuga ngo muze munkorere ikiganiro, namwe ubwanyu ndabashimiye. Ikindi ndashimira abantu bitanze bakamfasha nkabona uburyamo, ntabwo naherukaga kuryama kuri matera, hari hashize igihe kirekire naryama kuri matera njyama hasi, hakaba n'igihe bukeye mu gitondo narwaye imbavu, ariko nkihangana buri umuntu nyine mbibwira ngaceceka. Ubwo rero ibyo kurya byo uretse kuba naca inshuro nkabona n'akanusu k'umuceri, ntabwo nigeze mbona agafuka k'umuceri wanjye, sinigeze mbona n'agafuka ka kawunga iwanjye n'isabune, oya biriya byose n'amavuta ntabyo nigeze mbona, ntabyo nigeze mbona pe. N'iyo matera icya mbere ndashimira abantu bose bagize ubwitange kugira ngo nongere kumererwa neza, nanjye nongere kumva ko hari abantu bantekerezaho. Ndabashimiye cyane pe, Imana nayo ibamera umugisha kandi namwe ndabashimiye. Ni ukuri Imana ibaha umugisha pe, n'urubyaro rwabo Imana izaruha umugisha, uzahore rubona ibyo gutanga, ibyo guha abantu. Kandi ndashimira n'Imana yo mu ijuru kuko yemeye kubana nanjye muri ibyo bihe bigoranye cyane. Wataba Yesu wo mu ijuru ntabwo mba nkiriho pe, ariko hamwe no gusenga Imana yagendaga incira inzira, ikantuma ku bantu bayo bakaza bakambwira bati tuza, Imana izakugirira neza. Nanjye nakumva ko Imana izangirira neza nyine nkavugana, ariko nubwo ndi mu buzima bubi mu mutima, hari igihe kizagera nanjye mbeho neza, nanjye wenda mbone ko hari ubundi buzima. Icyo gihe rero cyageze ni iki ngiki, rwose ibyo kurya birahari, nizere hari ko nshobora no kubyibuha n'umwana wanjye rwose akamererwa neza, akaryama n'aho amushimishije ataryama hasi. Yego. uyu munsi biraza kugenda neza cyane. So uyu munsi se umugabo aje akubwira ati mbabarira nari nakosheje, wakongera ukamuha karibu? Icyo gisubizo ntabwo ngifite none aha ngaha, kuko ibyo ni ibintu byo kubanza umuntu utabara nawe atazababarirwa. Utabara nawe ntazababarirwa, ntibamubabarire. Utababarirwa ntabwo azababarirwa, kandi umwami dukorera n'uwo hejuru, kandi niwe watwigishije ko tugomba kubabarira nyine abantu. Ubwo nawaje nyine namubabarira, kuko none se ninamubabarira ko ubuzima butarangiriye aha, ko no mu ijuru hari ubundi buzima. Ubwo urumva njye nintababarira ubwami bw'Imana nzabwinjiramo? Ntabwo nabwinjiramo. Ko nizere ko mubabariye. Naramubabariye, yo ntamubabarira ibi byose ntabwo mba mbibona. Ibi byose rwose ntabwo mba mbibona. Kuko impamvu mvuze ngo ntabwo mba mbibona, najyaga gusenga ariko ngasenga mfite umujinya, numva ndamutse mubonye cyangwa nkabona umuntu wese wangiriye nabi, watumye mbaho mu buzima ntifuza, nahita mbese mwica. Niko numvaga ndi kwica mu mutima wanjye, numvaga ndi kwica. Ariko abakozi b'Imana bakansura bakambwira bati gabanya ubupagani mu mutima. Naje kwitekerezaho koko nsanga ubupagani bwo mu mutima ari uko ntababarira. Numvaga nta mpuhwe mfite, nta mbabazi mfite. Noneho natekereza ku babyeyi banjye ukuntu badusize tungana, mfite imyaka 2, nkumva noneho byo ni ibindi bindi.
nuko ndangije cyokoze ngenda niyakira gake gake ubu mba numva nta kidodo mfite ku mutima wanjye, mba numva abantu bose narababariye pe. Nababariye ntacyo nitayeho, nta n'uwaje ngo mpagarare imbere ngo mbabarire, ariko mba numva umutima wanjye aribwo ukeye. Nshobora no kubyibuha n'ubuzima bugahinduka kubera ko mba numva mu mutima wanjye nta rubanza rundiho. Yenda tuvuge uyu munsi wa none tugiye guha inzu yo kubamo, ugiye kwishyurirwa amezi 5, ugiye mugiye kubona ibyo kurya n'ibindi bigiye bitandukanye gutyo. Ariko se kuri urumva ari igisubizo cy'ubuzima kuri wowe? Urumva ibibazo byose wari ufite birarangiye, cyangwa uratekereza iki ku ruhande rwawe? Hari ikivuga ati se mbonye buno buryo runaka nshobora kuba nagira icyo nkora, nkuvuga ati byibuze kuko ubushize iminsi yashize aribyo nabashaga gukora nkabasha kubaho. Ubu urumva wowe nk'iki kintu wabona ku buryo uvuga ati igisubizo cyanjye cy'ubuzima kirabonetse, byibuze ubwo mbonye ahantu ho kuba mu gihe runaka yenda n'amezi nanjye ashobora kuzarangira mbasha kuba nakwishyurira inzu, mbasha kuba nanjye nakwishyurira umwana ishuri nawe akazajya mu ishuri akiga, mbasha kuba nakwishyura isabune gutyo n'ibindi bitandukanye. Ku ruhande rwawe wumva ari nk'iki? Murakoze cyane. Ikintu mbanje gushimira ni uko mvuye mwa kiriya gikoni nabagamo. Igikoni nabagamo nkaba mbashimiye igikoni pe, kuko uninjiyemo wabona ya mirayi yo hejuru bacanamo igihari. Noneho hari igihe nyine imvura yagwaga cyangwa umuyaga ugahuha cyane, bikaba ngombwa ko ukora ku mabati. Niba ari ibiryo natetse ndasanga byatokowe byose byahindutse umukara, niko iyo nzu nayibagamo. Ariko nkayihanganira uko iri kose, nkayihanganira nkavuga niko bizagenda kose, hari igihe wenda nzabona ahantu ho kuba. Nibyo byiringiro numvaga ndi kwiremamo kandi ntazi aho bizaturuka. Hanyuma rero ikintu cya mbere mbanje kubashimira ni uko mumpaye n'ahantu ho kuba, ahantu hameze neza pe. Nanjye nkajya nkoropa n'agasima, akoropa nyine nkabona ko ndi ahantu hameze neza. Ikindi cya kabiri, kuba mbonye inzu ntabwo bivuze ko nkaba mbonye n'ibyo kurya, ntabwo biba bivuze ko ubuzima bwiza nyine ubwo mbubonye ubuzima burangiye nyine bubi. Ni ukuvuga ngo urabona mfite amaboko n'amaguru kandi ndanatekereza, mfite n'imbaraga zo gukora. Byibuze wenda mbonye nk'ikintu cyo gukora, urabona njye ubu ngubu amahirwe nsa n'uwayatakaje, ariko uyu nguyu aracyafite amahirwe yose. Ejo ashobora no kuba na perezida cyangwa akaba n'undi muntu ukomeye, bibaye ngombwa nyine naramushakishirije ubuzima. Kandi n'iyo umuntu aguhaye imfashanyo gutya akagufasha, aba agira ngo nawe ejo wigire, nawe ejo nubona ikintu cyo gufasha uzafashe n'abandi. Ubwo rero bishatse kuvuga ko ndamutse mbonye ikintu cyo gukora, nkabona ikintu gifatika ngakora, bigatuma umwana wanjye ejo natangira ishuri. Dore ejo bundi 2022 azaba atangiye kwiga materineri. Natangira ishuri nanjye nzabe mfite ubushobozi bwo kuba navuga ngo umwana wanjye namurihira n'ishuri. Kuko niba hari ikintu cya mbere kijya kimbabaza ni ukuntu ku ishuri bajyaga banyirukana, nkagenda nkicara inyuma y'ishuri kubera kutagira uwo njya gutura ikibazo cy'uko nabuze amafaranga y'ishuri. Bambona agahinda abarimu bakambwira bati subira mu ishuri ujye kwiga. Ibyo rero nabyo biri mu ngaruka nagize kugira ngo nige nabi, ku buryo mba numva mu byifuzo byanjye nuko nta kintu nakwimarira njyewe, ariko mba numva umwana wanjye bitakamubayeho. Ni ibintu byiza cyane kandi bikomeye ku ruhande rwawe. Uba wumva n'iki kintu wakora nyine kugira ngo byose bigende neza? Ubonye uburyo bati iki kintu mba nitekereza nkumva nagikora cyampereza inyungu, ariko wenda nkaba mbura uburyo bwo kugikora bitewe n'uko wenda kirenze ubushobozi bwanjye. Ku ruhande rwacyo kintu mva ari iki? Ikintu cy'ubucuruzi rwose maze kugisobanukirwa, nubwo wenda ntigeze ncuruza ibintu bya mirenge bikomeye, ariko utuntu dukeya two kuzunguza two kwimenyereza abakiriya nagiye ndukora. N'ubu ngubu ntabwo nari nicaye, nagendaga ngashakisha, nkaza muri aba baturanye nkabwira n'ufite 2 nabingurize, nkagenda nkarangura avoka hano bita muri duwani kwibasi, nkagenda nkazizunguza nyine mu bipangu kubera ko nta seta nyine mba mfite. Ubuse nagira iseta nta n'amafaranga mfite, naza nakungukaho 500. Urumva 500 ni ibiryo byanjye n'umwana, ijoro rikaba rirakeye, tukarindira nyine ubushake bw'Imana. Twizere ko byose bizagenda neza rero. So rero uyu munsi wa none ngira ngo ufite telefone, ngira ngo abantu dukurikiye bifuza kuvugana nawe ubahe nimero yawe, bifuza gufatanya nawe mu bikorwa bitandukanye bibe byamworohera. Nimero yanjye ni 078 37
86 506. yego amazina ni Nyiranziza Veneranda. Nyiranziza Veneranda. Ni ibintu byiza cyane, nawe wari udukurikiye rero ushobora kwifatanya nawe ibikorwa runaka. Mbere yuko dusoza renda n'iki kintu wabwira abantu badukurikiranye, abantu bifuza kumva ko umuntu nawe yava ku rwego rumwe akajya ku rundi, bihurirana n'ibi bikubayeho uyu munsi wa none. Ikintu cya mbere nabwira nk'abantu bankurikiye, urabona ubuzima ducamo ni gatebe gatoki, niyo waba uri umukire cyangwa uri ku rundi rwego rwo hejuru cyangwa uri umukene, hari igihe tugenda duhura n'ubuzima bugoye muri iyi si. Ariko ikintu cya mbere nagira nk'abantu h'inama abantu badukurikiye ni ukudacika intege ngo umuntu ave ku Mana. Buriya iyo umuntu yavuye ku Mana byose biba birangiye. Iyo umuntu yavuye ku Mana umuntu akicira inzira rwose byose biba birangiye. Cya mbere rero nabwira nk'abantu ni ukumva ko umuntu wese ufite ibibazo muri iki gihe atagakwiye kuvuga ngo yishakire inzira ave ku Mana cyangwa akore nyine ibyatuma Imana itamubona neza, ahubwo nibwo yagakwiye kurushaho kuyikorera kugira ngo Imana nyine izagira icyo imukorera. Ni ugusenga cyane rero, nicyo kintu nabagiraho inama, kandi tugakomeza tukayinambaho, kuko nibi byose nubwo tuba tubibona ni Imana iba yakoresheje abantu bayo kugira ngo ubu buzima tubugereho. Urakoze cyane rero, nshimira abantu bose badukurikiye bifuza ko bagira icyo bamufasha ashobora kumamagara kuri nimero, n'abandi bifuriza abandi byiza mwese abamusengeye cyangwa kuza ku mutima n'ubuzima arabayemo yenda bakamusengera uyu munsi bikaba biramutse bikunze ko Imana imwibuka mwese, Imana ibaha umugisha. Ni ibintu byiza cyane, jye kubona aho kuryama, jye kubona icyo kurya, jye kubona buryo runaka nawe ashobora kuba yaba bariho atekanye. Uyu munsi nawe uryama usinzire, uteke neza ukarange ku buryo n'abaturanyi bivuga ati noneho abantu bari Imana koko. Siko bimeze kubitemo ukaranga rwose ukavuta menshi igitunguru cyuzuye, soko se ubundi nawe uyu munsi uryame ejo uzirirwe uruhuka uvuga ati Imana warakoze uri gushima Imana. Nabo ubwabo barabivuga, kuko naho nabaga ndi hose rwose nababwiraga ni njye ntabwo ngomba kwiheba, kuko mba mbona igihe kizagera Imana ikampindurira amateka nubwo ndiho mu buzima bubi. Iri munsi n'itangiriro rero, reka tubashimire, tuzakomeza tugende tuganira mu bihe bitandukanye. Rero Imana ibaha umugisha abantu babanye natwe twese abadukurikiye. Mbibutse bino biganiro ushobora kubisangiza abandi, ukabitanga igitekerezo cyangwa se ugasubscribinga kugira ngo dukomeze kugira imbaraga zo kugenda tugera imbere kugira ngo n'ibindi byose bizaza bizajya bigenda neza cyane. So Imana iguhe umugisha Veneranda, n'abandi bose bagusengeye Imana ibahe umugisha, cyane cyane Beatrice, Imana iguhe umugisha cyane kubw'uyu munsi ushimishijeho uyu mubyeyi. Twizere ko n'ibindi byiza byose biri imbere kandi bizakomeza kugera neza kuko turi kumwe. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Yes. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.